Mwiriwe, mwiriwe neza. Mugiye kwirirwa. Mwiriwe, mwiriwe Hano neza. mu mudugudu wa Kagorogoro, mu isibo ya kabiri, abanyadukoryo. Noneho ubushize twize inyajwi n'ingombajwi n'ibihekane, sibyo? Yego. Noneho tugiye kwiga u Rwanda rwacu, sibyo? Tumenye aho dutuye, aho turi, sibyo? Yego. Ni ukuvuga ngo rero isibo yacu ni iya kabiri, yitwa Abanyadukoryo, sibyo? Umudugudu wacu witwa Kagorogoro, sibyo? Kagorogoro. Akagari Kavumu, umurenge Iwacu Heza, akarere Ndi Umunyarwanda, igihugu Rwanda nziza. Mwabyumvise? Yego. Igihugu Rwanda nziza niko cyitwa. Rwanda Sibyo? nziza. Mbo noneho wowe turahatswe. Yego. Isibo yacu mvuze ko ari iya kangahe? Isibo ni iya kabiri. Ni iya kabiri, aha. Wakurikiye, ndabona uko ureshya rwose n'ubwenge, ariko mureshya. Yego. Bo ariko mwebwe muri gusakuza, niko? Baba barimo basakuza. Nibyo. Wowe nimukujye hariya, nimukujye hariya. Bwira uyu nguyu, ndabona yo baragipfa amatwi. Uyu nawe arimo gusinzira, sinzi ibintu ari. Ngwino, ngwino hano wicare hano, ngwino wicare hano, ihute wicare hano. Kandi rero nawe mukasakura, ntugomye kugeranja abandi bantu ubabuza kugira, sibyo? Noneho nawe ufite ikibazo yambaza ku bijyanye n'umudugudu? Yego. Batubwiye ko igihugu cyacu ari Rwanda nziza. Yego. None uturere tugize u Rwanda nziza ni tungahe? Ni tungahe? Aha, arakoze cyane, sibyo? Murumva yuko yarebye kure, sibyo? Yahise ajya mu bwenge bwa kure cyane, iyo mu mubande, sibyo? Ni ukuvuga ngo rero uturere tugize u Rwanda rwacu ni 30, sibyo? 30. Ni 30, sibyo? Murabifashe? Twabifashe. Noneho niko mukasa ku ikaramu yapfuye. Noneho tugiye kwiga igifaransa, sibyo? Igifaransa tugiye kwiga hygiène de la peau, hygiène de la peau, sibyo? Ariko kugira ngo tubanze tuyige, tugiye kubanza tudesinge ka karirimbo, sibyo? Yego. Uwiga uwiga we. Uwiga uwiga we. Arutuwangasha. Arutuwangasha. Uwiga uwiga we. Uwiga uwiga we. Arutuwanga we. Arutuwangasha. Uwiga uwiga we. Uwiga uwiga we. Arutuwanga we. Arutuwanga we. Okay, ha, twageze ku gifaransa, sibyo? Tugiye kwiga hygiène de la peau. Il faut se laver chaque jour avec de l'eau propre et du savon. Il faut se laver chaque jour avec de l'eau propre et du savon. Ni ukuvuga ngo mugomba kugira isuku ku ruhu rwanyu, mugakaraba amazi meza n'isabune, sibyo? Kandi buri munsi siko bimeze. Ruti. Yego. Uyu kuramo iki gipira kikubiyemo n'inda n'imbaragasa n'ibiheri, baza niyo kikigutera umwaku, sibyo? Eh? Sibyo? Kuko hazaziramo n'ibicuri. Sibyo? Bo noneho il faut se laver chaque jour avec de l'eau propre et du savon. Hano hari umuntu urwara igicuri? Eh? Oya. Oya, Nawe. nawe. Hey. Nta muntu urwara igicuri? Nawe. Eh? Nyaboneka, nyaboneka, reka. Amarira data. Yewe we. Wa mwanda. Ni umwanda.